Napfushije abana bose, mpfusha n'umugabo, mpfusha aho navutse, mpfusha aho nashatse. Urumva rero, kugira ngo ubure imiryango ya ubundi, kera umuntu yarapfakaga akagira imiryango imufasha, yakagira abamutera inkunga, ariko twebwe twabayeho nyine ukavuga uti: "Ni ngewe." Wagera hari ugasanga hari undi. Ariko ikintu cyambabaje cyane ni ukubura abavandimwe, nkabura n'abo nabyaye n'uwo twashakanye. Hari ikiyaga kiri hagati ya Kigina na Nyarubuye, niho igitero cyatujyanye. Tugezeyo, Interahamwe ziravuga ngo: "Abagore nimubareke." Nari mfite abana b'abahungu batatu na mukuru wanjye wa kane. Noneho bamaze kubareka, ubwo gutema ngo bari barambiwe, bahita baterura abana bajugunya mu kiyaga. Maze kubatamo, ingobyi yo nari impetse nayo ndayijugunya mu mazi. Maze kuyijugunya, barayikurura n'uruhembe rw'umuheto, barankubita cyane. Ati: "Nubwo tukujyanye, ariko ubwo ugomba kutubyarira, nta mpamvu yo kugira ngo ujugunye uhambe n'ingobyi. Twishe Abatutsi, ariko uzabyara n'Abahutu baheke." Ubwo abana bamaze kwicwa, baranzamukanye. Wari ukuri Interahamwe abanza nshyira hariya abantu bose bareba, amfata ku ngufu. Uvuyeho undi akagaruka, uvuyeho gutyo, biba ni ibintu birebire, nta na rimwe rero wabyibagirwa. Nyuma ya jenoside, urumva amazu yari ashenywe, abantu bapfuye, twabaye mu nkambi. Nkambi tuyivuyemo, twagiye mu mazu y'abaturage nyine atarashenywe. Nyuma Leta y'Ubumwe iza kutwubakira. Bamaze kutwubakira, ariko zari inzu zidafashe. Nyuma ariko ubu baradusaniye, dufite amazu meza, ubuzima burakomeza, baduha inkunga y'ingoboka, ubuzima burakomeza. Ukurikije uko twari turi n'aho tugeze ubu, ubuzima bumeze neza, urabasha korora, ukumva ko ejo hazaza ugomba kubaho. Muri icyo gihe rero twabashije guhugurwa, twasanze ko nanone kutababarira nanone bishobora kukubera umutwaro uremereye, cyangwa ukarwara n'indwara nyinshi zidakira. Nibwo iyo ntambwe twabashije gutera, tubasha guhugurwa, turababarira, ari uwazidusabye ari n'utazidusabye. Njye narababariye, n'iby'agacaca byose narabyihoreye, narabababariye. Njyewe kuri njyewe numva ubwiyunge ari ngombwa, kuko mu buzima igihugu kidafite ubwiyunge, urumva ko n'ubundi amacakubiri yaba akomeje, ntaho twaba tuva, nta n'aho twaba tugana. Numva rero n'utarababariye yabasha kubabarira, ubumwe n'ubwiyunge bukagenda neza, bityo ukabasha gutera imbere, kuko mu gihe ufite ingingimira ku mutima, nta n'ubwo wabana neza n'abaturage.